turabasuje cyane bakunzi bajya ku TV show reka twizere ko mumeze neza gunda ya press conference yuwitwa ASSIA Tony ASSIA amaze kumenyekana hano muri sinema nyarwanda ku munsi wa none nakuri kamera ya ku TV show iri no muhango ku bwinshi kamera zitandukanye micro zitandukanye nuko mukomeje kubikurikira tuje kumenya byinshi ASSIA nuko mibona kuri bana ihano handitseho ASSIA Safaris nuko mubibona hasi hariho na nimero ndaturaza kubimenya ibi byose ibibazo abanyamakuru batandukanye bagomba kuza kubaza hano umumuzi muri filime cyangwa muri sinema nyarwanda muri filime nyinshi zitandukanye by'umwihariko muri no minsi arimo arakina filime ye bwite yise Catalina cyose Catalina ubwo biterwa no kubivuga cyangwa se naho wize ko ibyo byose tugomba kubikurikirana hano kuri Yago TV show ntimujye kure ntimujye kure ibibazo uko bibazwa muraba mubyumva ASSIA nkuko mumubona niwe tuba no wenyine reka dutegereze stay tuned to Yago TV show murakoze cyane nongeye kubasuhuza abantu mwese muri mudukurikiye kandi mbifuriza amahoro n'imigisha ku mana nishimiye rero kuba mwahageze uyu munsi ni umunsi udasanzwe ni umunsi w'ibyishimo kuri njyewe nka ASSIA kuba nafunguye uruganda kampani y'ubukerarugendo yitwa ASSIA Safaris icyo nashaka rero kumenyesha cyangwa kumenyekanisha uyu munsi nagira ngo nsobanure mu ncamake ASSIA Safari ni iki ubundi ASSIA Safari ni kampani ikora ibijyanye n'ubukerarugendo mu gihugu ndetse no hanze yarwo serivisi dutanga harimo kuba ducuza amatike y'indege dukodesha amamodoka dufasha mu bantu bakeneye gutraveringa gutembera mu gihugu cyangwa hanze yacyo tukabafasha muri ubwo buryo abashaka kujya mu mapaka atandukanye abashaka kujya kureba amamize bitewe n'icyo ushaka cyose urumva dufasha abantu benshi mu buryo butandukanye n'abantu bakeneye amapartema bakeneye kuruhuka amahoteli ibintu byinshi bitandukanye bya n'ubukerarugendo nibyo bintu dukoramo ndumva rero ni byinshi by'umwihariko dufite rero n'amashami ahantu hatandukanye hano muri East Africa muri Tanzania Kampala Kenya ndetse na Dubai rero dufasha abantu benshi bakeneye kuruhuka nabo ni nk'ibyo dukora hano muri ASSIA Safari naho Dubai nuko dukora nyine ikindi kirushijeho kuri Dubai nuko Dubai ukeneye nko kurangura harimo abantu bakeneye bajya bagorwa no kurangura cyane twicyo tugufasha turakujyana ushobora ku booking iwacu tuba twakurangurira utiriwe ugenda ikindi rero Dubai n'abakeneye amamodoka bakeneye amahoteli byose tubagufasha kuko naho dukorana neza impamvu rero naje gutekereza gufungura ino company ya ASSIA Safaris kenshi nabitewe nuko remis tumazemo ya corona virus byaje kuntera gutekereza cyane ndavuga ngo ese nyuma y'ibintu tuvuyemo ama lockdown n'ibiki ese nakora iki kugira ngo tube dushaka kurelaxa dushobora kuba twasubira mu buzima nk'uko twari turimo nubwo natekereje ubukerarugendo bushingiye mu gihugu numva nshobora gutanga contribution yanjye nka ASSIA nibwo naje gutekereza ndavuga kerekana n'ahubwo mfungure ino company zamfasha ifashe n'urubyiruko ifashe n'abandi kwa dushaka gutembera byaza tumazemo iminsi bishire turuhuke ikindi kandi n'igihugu gitera imbere twinjize sibyo nuko rero naje gutegura ASSIA Safaris noneho nabaha umwanya abantu bose bo mwamufite ikibazo kijyanye na ASSIA Safaris cyangwa ASSIA muri rusange muhawe ikaze kuba mwambaza murakoze cyane any question na kibazo gihari nkuko twabwiye wenda abadukurikiye twifuzaga kumenya hari ibintu byinshi umaze gusobanura kuri ASSIA Safaris ariko ngira ngo mbaze ese ASSIA Safaris ubushobozi hari byinshi bavuze umuntu yumvisemo ni ibintu bikenera amafaranga cyangwa se bikenera ubushobozi umaze kumenyekana muri sinema nyarwanda umuntu ashobora kwibaza niba amafaranga wakoresheje mu gufungura ino company ari amafaranga ukesha sinema cyangwa ari amafaranga yandi ushobora kuba warakoreye ku ruhande bitajyanye na sinema murakoze cyane amafaranga nakuye muri natangije ino company nayo nakuye muri sinema ko n'umwuga ntunze n'ubu ntago nayivuyeho n'ubwo nafunguye ino agence nzabifatanya kandi bizagenda neza amafaranga nayo nakuye muri sinema murakoze
ndakumva nago amani burakoze cyane nago nababwiye ngo ntago ibingibi ni bigenda byunganira ibindi kujya none byiza cyane ko tourism ni ibintu nize mfite lisansi muri travel and tourism management urumva rero kuba ngiye gukora muri career yanjye nkabiva nanone cyane cyane ko cinema hamwe na tourism ni ibintu bigenda bimeze kimwe ni ibintu bifite ahantu bigenda bihurira niyo mpamvu rero byose nzabifatanya nteze ubukerarugendo muri rusange imbere kandi na cinema ntayibagiwe murakoze hanyuma ikindi kibazo Gatalina ni filime urimo gukina yawe muri no minsi hari umukinyi wayigaragarama wayikinaga mari we yaka uyu munsi hari interview zitandukanye mwagiye mukora ku bitangazamakuru bitandukanye muvuga ko mutakiri kumwe nawe ku buryo bamwe wenda banatekerezaga ko press conference ishobora kuzumvikanamo bimwe mu bijyanye n'ibibazo wagiye ugirana na yaka uyu munsi Gatarina byifashe bite ese hari ikizere cy'uko wenda yakazongera kuyigaragaramo cyangwa byararangiye ntabwo muzongera gukora murakoze gato nubwo mutandukiriye cyane cyane kuno munsi twaje ku launchinga ASSIA Safaris ntabwo twaje muri ASSIA Films ariko nagusubiza ku bijyanye na yaka nagaragaje nanabitangaje cyane namwirukanye muri Gatarina projet za yaka muri Gatana izina yaka muri Gatana ryarangiye nkabona narazanye umukinyi wa musimbuye mwamubonye kenshi witwa mbiba y'inzungu numva ari ibyo navuga kuri yaka ubundi tugakomeza muri ASSIA Safari murakoze hanyuma hari intumbero mufite intumbero cyangwa se hari target mufite mujya gufungura ino company uyu munsi imigenderanire hagati y'ibihugu ntabwo imeze neza kubera icyorezo cya COVID-19 uyu munsi imigenderanire hagati y'intara ntabwo bimeze neza kuba mufunguye company yanyu muri bino bihe murabona ntambagamizi igiye kuzahura nazo mu minsi iri imbere bitewe wenda n'igicyorezo kitararangirira murakoze cyo ni kibazo cyiza cyane kandi kinagoye no gusubiza ariko mu byukuri njye no gutekereza uyu mushinga byanahere kuri iki cyorezo cya COVID nyuma yo kuva muri lockdown ndeba uburyo abantu benshi bahuye n'ihungabana cyangwa bahuye n'ubukene ni muri rusange mbona uburyo bose babaye timide ntagamo abantu bakunda kujya mu tubari twarafunzwe ibintu byinshi byarafunzwe ndatekereza ngo ahubwo hari ikindi twakora urubyiruko rukeneye gutembera bakamenya igihugu cyabo sibyo abanyarwanda dufite ikibazo kimwe cy'ukuntu tutazi igihugu cyacu abanyamahanga baturuka hanze bakaza gusura u Rwanda rwacu ariko twebwe hari umuntu namwe muri hano hari uwo nabaza ngo uzi mukagera kuvuga ngo ntahazi ni ibintu bibabaje rero niyo mpamvu intumbero yanjye ni ugusansibiliza cyane u Rwanda cyangwa n'urubyiruko muri rusange bagenzi banjye kuko dushobora gukunda iby'iwacu tukanabisura cyane cyane nzafata iya mbere mu gutembereza urubyiruko by'umwihariko nshizemo n'abastari bagenzi banjye mbakundisha ibyiza by'iwacu duteze imbere igihugu cyacu ubukungu bwinjira mu bukerarugendo bube bwinshi bwiyongere kandi nabigizemo uruhare ikindi uvuze rero ibihugu harimo imbogamizi nyinshi ariko mu by'ukuri corona ni icyorezo cyugarije isi hari ingamba zigenda zifatwa rero izo ngamba nanjye hamwe nzafatanya n'igihugu imipaka izajya ifungura ibiki nanjye nzagira contribution ntanga muri rusange kugira ngo duteze imbere igihugu cyacu muri rusange kandi ikindi nibyo twirinde na coronavirus murakoze yego amuganye ku bukerarugendo ari ukuntu koko usanga twebwe urubyiruko muri rusange batabyitabira cyane wowe ni ibintu wize ushaka ko n'abandi bamenya ubwiza bwacyo uheruka nko mu Kagera wabuvuze wasanga ashyira n'abandi okay murakoze cyane mu by'ukuri urubyiruko cyangwa abanyarwanda mukunda igihugu cyanyu mukunde n'ibyiza birutatse mumenye n'igihugu cyacu uburyo ari cyiza birambabaza kubona umunyamahanga aturuka hanze akagira mu Rwanda kishima bikamurenga akavuga ngo nzagaruka ku munyarwanda utuye muri ubwo bwiza atarabugeramo ni ikintu kibabaje cyane rero nanjye target mfite cyangwa ni ukujya nsasibiriza urubyiruko cyane mu gukora gukunda ubukerarugendo rwo mu gihugu ikindi icyo nabonye mu Kagera mukagera ni ahantu heza cyane parike nziza cyane irimo inyamaswa ushobora kureba ukarangara nawe ubwawe kubona girafe ukabona ama inzovu nziza ukabona ubwabo babwita zebra yes ni ibintu byiza agasimba shyamba ni girafe ahubwo hari impara n'imparage irene njye nkwemere kugutwara nkwemere tike y'ubuntu nkugutwara byose yego urumva rero
mukagira na hantu heza cyane cy'igisubizo kibazo warumbaje na gisubizo murakoze cyane ASSIA ari ikindi kintu ubarumizwemo cyane babuzwe muri sinema ariko uyu munsi uje muri ASSIA Safari ibi bintu ntibigiye gutuma abakunzi ba filme zawe none ahubwo bagiye gukura kuba busy cyane kubera ASSIA Safari za gufatanye na energies zitandukanye nk'ibisanzwe warumwe muri sinema ariko tukumenyereye ubu ntitugiye kukubura none aho oya ahubwo none bagiye kumbona cyane ubu noneho urumva ni ibintu bibi impamvu muzambona bazambona cyane abakunzi wanjye muri filime ahubwo ngiye gushama imbaraga cyane noneho ngiye kujya nkora filime izamamaza ubukerarugendo mbicishe muri za filime urumva ni ibintu nzagenda mfatanya rero filime ahubwo agiye kuzibona ku bwinshi noneho hari ibyo mutari muzi arana mutari mwaratembereye ngiye kujya mbagezayo muri filime urumva nzakorana nzakoresha filime mu kwamamaza ubukerarugendo murakoze ASSIA kwa abantu batangiye kwita boss lady muri iyi minsi kubyakira gute birakampamye ni byiza cyane binampamye byo bari byiza numva ari by'agaciro murakoze wi ASSIA kugira ivambu cyane cyane yuko zigaruka ku line abantu bagaruka bakugaruka cyane no kubona mu mundo cy'umutima mwiza mari bungo mbambona nk'umuntu ugira umutima mwiza nubundi ariko mfite umutima mwiza pe sinzi ntabwo babibeshye ndumva nta kindi nabivugaho igishoro ni ibanga kubera ko ntabwo ari ngombwa kuvuga ibijyanye n'akazi kuko nta nubwo birarangira iri ni itangiriro oya nta nkunga mfite ndashaka ahubwo batera nkunga nyabona mu munde mu ntera inkunga harimo abo turi kuganira ntabwo ndagira igihe cyo kubitangaza ariko mfite abafatanyabikorwa uwo mfite wa mbere navuga ndi Dubai niwe turi gukorana uwafite ejonse dukorana iri Dubai turi gukorana hano mu Rwanda na Dubai urumva niwe navuga cyane ariko abandi ndacyaganira nabo turacyaganira hari abo tumaze kugana kenshi ariko ntabwo turabishyira mu bikorwa ku buryo naza kubatangariza ariko mu gihe byahindutse cyangwa hari information nabo hanze abamenyesha ngo ngeze amatsiko ngewe kubera ko umusilamu biragaragara ko urabyambaye ariko ndabona ibinyobwa bisembuye imbere yawe nageze ngo wenda nibo bantu bamenye amakamu kugira ngo binakubane n'amasikirangiye kwa ASSIA mu n'imyondoro yabo se mbonera n'umwanya wo kubaza Nase singiye icyo nsubizamo aka kanya aba ngaba ni abantu baduteye inkunga ndabashimira cyane muri Estrella ni inzoga yitwa Sintra na Block ni abantu baduteye inkunga ariko ibyimbitse kuri ibyo ngibyo nzabimumenyesha kuko ntabwo nshaka kwamamaza cyane murakoze hari ibyo tukiri kumvikana ababwiye ngo ikintu kizahinduka nzabamenyesha ikibazo cy'amatsiko ni ikibazo kitajyanye wenda n'umunsi igikorwa nyirizina kiriho cyangwa ibyirimo kuba kano kanya ariko kubera ko twahawe umwanya wo kubaza umuntu ashobora kubaza ikibazo ariko ukagisubiza muri ino minsi ibiganiro umaze iminsi ukora ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se ku bitangazamakuru bitandukanye hari abantu ubona abandi uzakandika akavuga ati ASSIA urumama mwiza ufite umutima mwiza nk'uko Manibla yarabivuze ariko kubakuzi turagira ngo tunababwire wenda bakurikiye kano kanya tubabwire ko ASSIA akiri umukobwa rero kurushako ASSIA ararutekerezaho iki se byifashe bite urushako rero rugenwa n'Imana kubera ko nta muntu uvuka ngo uvuge ngo ejo nashatse cyane kuko ndi n'umukobwa ntabwo nishaka urumva n'icyo nabivuga umuntu se yarabonetse umuntu yarabonetse ASSIA oya nago nago mbenga ahubwo nyine biracyari muri process nibigerwaho kuri iyo ngingo yo kuba nashinga urugo muzabimenyeshwa nk'uko n'ubundi abahamagaye nabwo nzabatumira rwose oya hazaba ari ikintu giteye ubwoba byibuze se hari umuntu ubona urimo kugera arahari ariko ndi kubona muri ino minsi yitwara neza umwihariko wanjye rero nka ASSIA Safaris nzabanza nibande ku rubyiruko ndukundisha ibyabo bazamfasha no gupromotinga ibyo ngibyo ikindi
ibiciro byanjye biri hasi cyane bitewe n'andi ma companies uko bakora nagende ku bandi uko bagenda ibiciro byabo ngingenda bigabanya kandi ikindi service nziza mfite abakozi babyize babihuguriye iby'umwihariko nanjye nyirabyo mfitemo impamya bushobozi urumva rero hazaba bitandukano rinini ikindi cyane nzakoresha cinema kujya byamamaze cyane banabikunda banabimenye urumva mfite uburyo bushobora kumfasha ku promoting byo mu buryo bwihuse uvuze ko wowe uzashyira ibiciro hasi se kwa raporo y'ababikora ngo nta mpungenge z'uko ushobora kuzashyira hasi ibiciro nago nahombye nabibaze neza kubera ko nge cyane cyane nago ndi gushaka inyungu y'aka kanya ahubwo ndashaka ko gukundisha abantu abanyarwanda ubukerarugendo bwo mu gihugu ibiciro rero ntago nshaka guta nubaka etaje kuba ko nakuye mu mafaranga yo mu bukerarugendo ahubwo ndashaka kubanza mbere na mbere niyo devoir mfite gukundisha gutembereza abanyarwanda benshi cyane kubakundisha igihugu cyabo bakamenya ibyiza bitatse u Rwanda mu buryo bworoshye kandi bihendutse cyane cyane none nzagira nibanda mu banyeshuri n'ibintu nize nzafata abanyeshuri urubyiruko rwose nzagira nkora n'ingero zose kugira ngo abantu bakunde ubukerarugendo murakoze asi ya societe utangiye nshyashya kiswe n'abakozi bangahe uburazi wakangahe toto y'abakozi aho sosiyete ntangije ibuye ndacyafite abakozi bakeya mfite abakozi batatu nkaba n'ibyubakuriye urumva rero ntago ndagura kuko nibwo igitangira ntago ndagura mu gizagenda izamuka nzajya nongeramo abandi bakozi bitewe n'abo nzaba nkeneye murakoze cyane murasoje reka noneho naboneraho kubwira abantu rero ko mushaka gusura urubuga rwacu rwa ASSIA Safaris ni www.asiasafaris.com ikindi rero abantu mwese abakenera abategura amanama bakeneye gutembera buri mwese ibyo mwabonye dukora hano najya mwatangira no kubukinga na nimero zacu murazibonaho kandi murakoze cyane ASSIA rero nyuma ya press conference turakwakiriye kuri Yago TV show murakoze cyane ubwo tugize amahirwe wenda tubone bariza out of this press conference kubera ko abanyarwanda wenda hari byinshi bifuza kumenya ubuzima bwa ASSIA uyu munsi bwifashe bute ubuzima bwa ASSIA wenda bumaze kutumurikira company nshyashya muri rusange reka tumenye uko ubuzima bwe bwifashe ubuzima bwanjye bwifashe neza company nshyashya umushinga mishyashya ukwezi gushya ni ibintu byiza cyane hanyuma rero hari aho twakomoje kukubaza mu umugabo cyangwa umusore wagaragaye muri filime yawe ariyo Gatarina ariwe Yaka mwana hari ibigano bimaze iminsi bitambuka mwashwanye mwasubiranye yaguhamagaye nawe ubwo akabyivugira ati mabuje ndacyamukunda uyu munsi umeranye ute na Yaka Yaka apa kuba atakiri muri projet zanjye ahako tumeranye neza ya nibiraka mubone ndabimushakira kumufasha ibisanzwe ansaba ubufasha ariko muri projet zanjye ubu ntagakirimo uyu munsi mwigize muvugana wabagize amahirwe kumuvugisha bavuganye amamagaye mu gitondo ikiganiro mwagiranye hagati wenda na Yakicho ko ari ibanga cyangwa se none nahano namboneye kiraka tuyamamagaraga mbazi ari bugerereyo byarangiye mubonanye se nge ntago twabonanye na murangiye aho agomba kujya hanyuma rero ibirimo kuvugwa muri iyo minsi bamwe bavuga ngo wenda ngo ASSIA yakoresheje Yaka ariko ntiyamuhembaga ASSIA yakoresheje Yaka nta contract yigize amuhifatika niki wabivugaho nk'iyo ubonye comment nka ziriya ya nubundi Yaka nta contract namuhaye ariko twakoranaga naramuhembaga ntago nize mwambura kandi ikibazo cyabaye nuko ntigize mugenera amafaranga mbo kumuha namufata nk'umuvandimwe nkamuhabura ikintu cyose akenera byibanze nkamuha n'amafaranga we rero abantu bamugiye mu matwi bumwumvishije kontrak arizo zikenewe niyo mpamvu hatangiye kuzamo ibyo bibazo mbonye rero ko biri kuguma bincharinjinga bimvanga that's why nagize iki nahise mbireka kwiyunga tubona ikiganiro kuri X Lodge TV ya Manibla tubona ikiganiro ko mwiyunze wowe na Yaka nta minsi ibiri yaciyemo ndumva ari umunsi umwe gusa twumva ko Yaka mwamaze gutandukana byatewe n'iki ASSIA kuko niwe wareberaga Yaka mu nyungu ze n'inyungu zawe bwite byatewe n'iki nubundi aho yari yagiye bamutwaye n'ubundi n'uwagarutse bakamutwara
urumva itahinduka mu mutwe nta bindi birenze byateye yakakugenda usanzwe bamutwaye bate asiya cyangwa byateye ndi byo ngo baramuhamagara mbona nagiye muhamagara ambwira ngo ni muha amafaranga ngo murimo ndumva asaya nyine ngo yo nakoreye iminsi ibiri nana yamwishuye nana yamuhaye yarambwiye ashaka ndamwohereza kurangira uti yakayamaze gusimburwa n'uwitwa mbeba y'inzungu mbeba y'inzungu umwihariko afite kuko buri muntu agira umwihariko we utubwire umwihariko ubona mbeba y'inzungu afite kuruta wenda uwo yakayara afite ntabwo turatangira gukina ntabwo ndamenya ngo nkubwiye ngo umwihariko ariko njya kumufata nuko nabonye ari umuntu ugira discipline utandukanye na yaka abo rero ni abantu dukeneye nubwo ngo arusha discipline yaka uwafite discipline yaka nta discipline agira kubera iki yakamwatanganye ariko uyu munsi ukavuga uti ndacyamuhamagara arampamagara turavugana nawe ubwe yagiye no mu biganiro avuga ati mabuje ndacyamuba turavugana kuri telefone nyine abantu mwabanye ntabwo mushaka gutandukana gutyo ku mubonye tuba twarabanye se n'ubundi ntabwo byakuraho ko twabanye nk'abavandimwe nawe sibyo ko yasinda cyangwa akamushuka akavuga ibindi ariko nawe arabizi rimwe mu maturufu yakayitwaza avuga ko ngo nta kontira wabaga wamuhaye ngo amenye amafaranga ahembwa ubundi nuko iki wari warahisemo kumukoresha nako nabo narahisemo yakakutama kontira n'ubundi iyo nyuma ntabwo ari kwiyubahiriza ya kandi umuntu agira gahunda ashobora no gusinda bamushuka akigendera hanze gukina kandi kontra iyo amabwiriza n'amategeko birakurikizwa rero yaka ntabwo ari kubikurikiza umuntu utakurikiza izo gahunda nanjye ntabwo nari kumuha contract yego ni nayo mpamvu namufashe gutyo amufata nk'umwana mu rugo mu busaza wanjye gutyo niki cyakubaje yaka kimara kugenda nukunsebye yego ntako ntagize yaka ntako ntamufashije ntacyo ntakoze icyambaje nuko yagiye nsebya ibindi nta kibazo ko abakinnyi bose bakina kimwe bakundwa kimwe nta mukinnyi uri Kampala yakaba waramubabariye kuba yarakoze nta nubwo neza murakarira nyine narababaye ariko ndamuzi akantu ko ateye kandi nta n'umutima mubi uyu munsi agusabye kugaruka ntabwo namugarura sinzi ntabwo namugarura muri Gatarina byasaba ko azabanza akava ku nzoga burundu nkamusha mu yindi proje nshyashya harimo inkuru umaze iminsi ubonye se yavuga ko yaretse inzoga nayibonye ku kwa Filipita 50 akorana na Emire navuga ko agacupa yakaretse kandi ko atigize ajya ni wawa bari hari inkuru zazimaze iminsi zivuga ko bamujyanye wawa ntabwo ni story yanjye namwanditse ko yagiye wawa ntabwo bayiza bamujyanayo eh niwe ni story yawe niko namwanditse nandika ko yagiye wawa bamujyanye kujya mu kurema ibiyobyabwenge ikindi yakanagwa reka inzoga ntibibaho urabizi ko atazireka se ntabwo bibaho ketse bamusengeye ubuse yakano inzoga na ziretse rwose ngurira gafanta nashikwishima cyane natambona kajye gutera imbere hanyuma irankuru kiyibona se wayakiriye ute warayemeye yo kumva ko yakayeretse inzoga nyine none se ntabwo uhora bivuga nange arabimbwira ngo zivuye ho bwacya atasinda nkamubura reka tugushimire hanyuma twifuriza iterambere kandi tukubwire ngo kuraje mu kazi kawe reka inzoga yumva icyo amushyira mu yindi proje hanyuma n'ubukoresha se mbeba y'inzungu ukabona ntabasha nk'uko we expecting agaki nta gataba ariko ni gute atabasha mbeba y'inzungu ahubwo arabashije bikaze bikabije eh isana cyane ariko noneho cyane ni umwanditsi mwiza yaka ntabwo yandikaga yaka yari akitinga kaguzi nabuze yakwandika iki murakoze cyane yego kuraje mu kazi kawe merci